Ama G, wigeze kuyobya amafaranga? Ewu! Narayobeje, noneho nyayobereza ku muntu udasanzwe, bro. Umumama, urumva? Niyo message ndacyayifite muri phone yanjye. Phone yanjye niri phone iyobya amafaranga 75. Uzi ukuntu cyambwiye? Nako yambwiye, yarambwiye ngo ahubwo ni kubera icyo utashyizeho ayo gukara. Tumubwira nayo yobeje, nari nyakeneye cyane, ngo ikosa ukoze ni uko utashyizeho ayo abantu. Ubwo nari ngiye kugura iki? Ni udusenyenge nari ngiye kugura two kubakisha he korera ku biraro. Ambwira ngo aya mafaranga nyabonye nyakeneye, ikosa ukoze ntabwo washyize ayo gukara. Ndavuga ariko ntabwo ndi muri blague. Ndamubwira rero ngiye kuyahagarikisha. Ati nyafite mu ntoki, yahise ajya kuyakura, ariko nta kibazo. Yitwa Felicita, ntabwo nzakwibagirwa. Nta musemuzi ukibaho, nubwo ngiye kurwana na ba Kimomo, ariko simbabeshye, mu gihe cyacu Giti cy'imizi Yanga mirefu. Yaraturyohereje, naho iby'aba bahungu barasinze. Oya, barasobanura, ariko basobanura ibihari, ntabwo baduha ibyishimo byo ku Oya, ruhande. Yanga yarasobanuraga, yageraho noneho akantu ntajya mwibagirwaho ni abagabo babiri barwanaga, hafi aho hari imbwa. Imbwa ikajya ibareba, akajya avuga iby'imbwa itekereza, imbwa ikajya ivuga ngo ariko abana b'abantu mwaragowe, ubu mupfuye iki? Mupfuye ikira? Bajya bavuga ko ari twe mbwa, akajya aganira inkuru y'imbwa itekereza. Ibyo rero ari abahanga kweri. Ibyo nibyo namukundiraga. Oya, hari ukuntu byabaga asobanura nk'ahantu Ese muzi ko namwe Imana iborohereze kandi ikomeze umuryango? Ariko bari kuba baturyohereje muri iyi si, twabuze abantu b'ingenzi bagiye kare pe. Barihuse. Kandi ari bato. Niyo bavuze ngo ufite ahantu nka kuri abantu bajya muri jezi buri wa gatanu ku kagoroba batwereka filime za Yanga za kera. N'impamo ya Mungu, ndi umukiriye n'abandi bantu benshi. Buriya hari abantu bagiye Twajya tujya. Ahubwo nendaga kubabaza ikibazo, yego cyangwa oya: umugore yarara mu nzu irimo umugabo utari uwe ntibakore imibonano? Birashoboka. Oya. Romeo. Iki kibazo rero wagombaga kugisimbutsa Valence, muri abo bose wagombaga kukibaza njye. Niwe ngeze. Si rimwe si kabiri bimbayeho. Kagira inama. Ntibibe. Byagenze bite? Urumva yaturutse i Muhanga. Bose ubuse mena amabanga yahiherereye se? Oya, tubwire, yazaga ajya wundi? Ni ku nshuti y'umuryango cyangwa ku nshuti? Wowe byagenze bite? Nasizemo urufunguzo, urumva dufite imfunguzo ebyiri. Hey, Scovia. Yeah. Scovia. Ayo Scovia akora iki? Scovia akora iki? Ni umunyamakuru. Yeah. Scovia ni umunyamakuru. Hari ikindi? Ako Scovia sinzi ibintu by'amasasu namwumvishemo. Yeah, ni umunyamakuru wa politike, yeah, exactly. Politiki yacu irimo amasasu. Ni yakoze inkuru muri Congo. Ari mu masasu. Yeah! Scovia ni antibal. Kwa Rubangura habaga abakobwa beza, umugabo umwe ajyana n'umugore, bari mu modoka bacaho kwa Rubangura bagenda, umugore arangije aravuga ati: "Hatari ko hano haba hari abakobwa beza we." Harareba umugabo mu mujinya mwinshi. Umugabo. Hey, hareba umugore we, atumva mama Kate. Undi ati: "Ababitwara barongoye." Ye. None imodoka yarakomeje iragenda cyangwa yarahagaze bayirwaniramo? Yaragiye, urumva? Oya. Umugore arimo avuga ati: "Kwa Rubangura haba abakobwa beza we." Turabona ko aba bana b'abakobwa ukuntu ari beza mu mujyi, ati u Rwanda rugira abakobwa beza koko. Ukaba ariyumvira, baragenda, bararenga, barenze nka ruguru ya City Tower, aramureba, ababitwara barongoye, arakomeza. Umva rero, abagore ntimukajye mwikururira bene ibyo bibazo. Iyo atazana iyo nkuru, baba baramubwiye ko ari mubi. Undi nawe ngo bari mu rugo, areba umugabo yicaye arambije: "Mbuze aho ndambye ngo nshyire akaguru ku kandi, mfate telefone mbe ndi kuri chat." Umugore araza ati: "Chéri," atari ko tuvugisha ukuri, ati: "Ubu mpfuye wanca inyuma ugashaka umugore?" Aramwihorera, aguma kuri chat. Umugabo ati: "Ukamuzana," ati, "akajya murarana mu cyumba cyanjye narapfuye koko, chéri?" Aramwihorera. Urabona ukuntu abagore turi bakazihamagarira, akomeza yigira. Aratitiriza. Arakomeza ati: "Ku buryo n'imyenda yanjye yajya yambara." Umugabo Tireba nka kariya karobedoni. Ati: "Akajya yambara utu twenda twanjye twose." Ati: "Ntabwo yamukwira, murangana se?" Hakurikiyeho iki? Rirarema nyine, mbanze nkukoze inkuru se. Ya nkuru yaha. Shoferi, kuko ariwe wavugaga, umukire ngo aracuruza, ararangura, arasora, akora ibintu byose. Amafaranga arinjira koko. Ariko arangije Wa ni Nyarugenge se? Muri Repubulika. Arangije abwira umugore ati: "Kubona amashuri yacu atameze neza, n'ahari meza akaba ahenda, waretse tukajyana abana i buzungu?" Undi ati: "Nibyo." Babajyanye i buzungu, hano barize, barize. Ubwo urumva umukecuru mu rugo akajya areba filime igahinduka, akajya muri massage bakagorora imitsi. Abana bose barabajyanye? Baragiye n'abantu bakuru. Ahubwo umukecuru uko agorora imitsi y'ijosi, akagorora iya rubagimpande, muzehe nawe ari muri business, arashyushye. Inde wagororaga imitsi? Umukecuru akajya muri siporo muri ya green carpet, akavayo akaza muri hoteli Massage. nziza, bakamasa uruhu rukayagaruka, akamera neza. Kera uko muzehe yakashe, akaza akagona. Kandi umukecuru we yiriwe agorora imitsi. Uyu ameze. Kandi iyo wagoroye imitsi, amaraso aratembera mu mubiri neza, umubiri ugashyuha. Hari igitekerezo kimwe kitaragororoka, nicyo mukecuru cyangwa madamu yari akeneye ko kigororoka. Bibaho, bibaho. Ndumva aho bishya bishyira. Ariko ubwo umugabo aravuga ati: "Kubera akazi," ati, "imodoka ya Manuel iramvuna. Wowe utagenda kenshi, uwaguha umushoferi ukajya umuhamagara rimwe na rimwe ufite aho ushaka kujya akagutwara, njyewe ukampa iyo yawe automatique ko yirirwa yicaye aha." Undi ati: "Ibyo nabyo yifate." Aba arayakiriye. Hasigaranye manuel. Umubyeyi ngo ntabwo azi gukoresha manuel, hatumye umushoferi akajyaza, umushoferi akamutwara aho hose navuze. Akamujyana, akamusiga kuri red, nako kuri green carpet, akiruka. Akamugeza kuri massage, akamuzana muri ntuzi, inzara bakazishonga, imisatsi mu masaro. Bakayibirindura, Aparitse amutegereje. Akamucyura, ibyo bikaba birarangiye. Akamugeza mu rugo. Ejo akamubwira ati: "Wowe gacwaye, umukobwa wa runaka arasa agiye kwa muganga kubyara, mpere nyaruka." Nzataha ubukwe ejo Hakaba bundi. ubwo umugabo amubwira ati: "Reba amafaranga kuri banki, ujye kuntangira umusoro, dore bawudekaraye, njye sindabona, ariko wowe uri umusinyateri kuri konte." Rwose nta n'umunabo hari mu rugo, abantu bakorana. Ariko urumva umugabo wararushye, yabize icyuya, kontineri hari zari zahirimye, hari ziriya majerwa Rwanda Revenue itarasohora, hari Mu mutwe hari stress. Hari ukwibaza ukuntu uriya mukiriya mubwiye ko ariwe utwara izi kontineri enye zaje, arimo aramudiringa buri mwanya, yanamubwira ati: "Duhure dusangire agakofi." Bagasangiye saa 7 z'ijoro. Uzi umugabo wanga umugore ukora? Ni wa mugabo w'inkozi y'amaboko, avuga ati: "Uyu mugore nasohoka akabona ubw'inyagamburo nawe akisanzura, ntazemera kubaho uko mutwara. None reka mufungire mu kuhora nkeneye, nze nkaho ari ngewe bomboni imuha umwuka, ahora yemera uko mufata kugira ngo umwuka numuvaho adapfa." None se uri guha ishingiro abagabo ko isaha ku isaha yakigendera niba yumva adashaka umugore? Reka umuntu wese, ndakubwira ngo nukugura iyo kwa ikirenge cyarwaye, muganga aravuga ati: "Rambika tugice." Hanswe umuntu mwahuye mukuze muri rompu, umwe azamuka ku Muhima, undi aturuka mu Kiyovu, mugahurira kwa Rubango. Kubazwa inshingano bikaza ryari? Inshingano zifite bombi. Kuki umwe yaziha? Niyo mpamvu uvuga ngo umwe mu gihe nta kibazo umwe gihari. mu gihe yazitaye, bikwiye kugana amategeko. Amategeko yacu nayo rimwe na rimwe adafite icyo ari bumarire abantu bayagannye, kuko uyu munsi abagore babuze indezo, abagore bataye abana. Ariko muzi inshuro uzi ko umugabo iyo agiye kurega umugore wataye abana, hari umugabo wari waza mu rukiko arega umugore ko adatanga rasiyo y'abana, indezo? Ntibahari se? Yataye abana akajya gushaka undi mugabo. Ajya kuganyira abantu kuruta uko yajya mu nkiko cyangwa mu Uzi icyabiteye? Abagabo biyubatsemo ko bagomba kwimenya, sibyo? Bakavuga bati: "Umugore niba yantaye, niyo yaba yatwaye imitungo, ntabwo ujya kumurega ngo atange indezo, abana baragusigira." Dufite abagabo basigaranye impinja hano batawe n'abagore. Abagore baravuga bati: "Uyu mugabo ntazabasha kunjyana ku mucanga i Dubayi." Akurikira umujyana i Dubayi, ati impinja. Nubwo garantie y'ingo ni izihe se? Garantie iyo iragoranye. Ni iteganyagihe. Iragoranye n'iteganyagihe. Nk'ubu twari tuzi ko imvura igwa saa 2, none igiye kugwa saa 8. Ni iteganyagihe. Ariko nitubyumva gutya, ntibikuraho ko hari ingo nzima. Babyeyi mwese mudukurikiye, basore, igihe cyose utunze umugore utabasha kugira icyo akora, reka umuntu ufite icyo akora nawe ufite icyo ukora, niyo mwananiwe kumvikana, hari ibyo mudapfa. Ntabwo mupfa ibyo kurya. Wagiye muki? Bridal shower. Muki? Bridal shower niyo, cyangwa se ko babivuga ibi by'abakobwa n'abagore. Bridal shower. Ni siyo? Ni bridal shower. Icyo ntarajyamo ngo ni baby shower, hariya na baby shower ibayo. Baby shower ibaho, yego. Hasi ubundi shower ni iki? Shower. Ni ukukaraba, ni ukoga. None si iyo tugiye twoza umwana buriya? Se wamugaye, ariko ako kantu. Hanyuma se? Bridal shower. Hanyuma se bridal shower? Nuko. Ni ukoza iki? Imikoshi. Wamugana, ubwo nibyo. Ubwo nibyo. Nanagiyeyo banambaye imyenda itukura, ariko wowe nawe uhawe n'inshuti. Ntawe wagiraga. Nari numvishe uburyo urwego babishyizeho, nsanga nta mwanya ndi bubone. Wowe iyi kanzu nari nyifite, ariko nyine njyayo. Rwabe bagutije umwenda? Ni impamo da, kubera uzi impamvu se? Bambwiye bati barambara amakanzu atukura, babimbwira nagiye ku kazi. Ubu ndi mu mujyi, ubu se nibusubire mu rugo kujya kuzana ikanzu, na mwana ntayo mfite, ndaza nambaye ibyo nari mfite. Ati: "Warananiye, ndabizi." Ati: "N'ubundi nari nzi ko utari buze." Ati: "Ariko arakomeye ubwo aguhagurukije, mwana wa, urakomeye pe." Atereka nkuzanira umwenda. Ati: "Utaza kunsebya." Ankureka naje nambaye ibyanjye, mbacaho hose batukuye, njya mu nzu. Ngira ngo barakurebye barumirwa. Njya mu nzu nambara ibyo bitukura, ndaza. Tabara ubundi hari ahabavugirwamo ibiki? Yego, amahano. Uzi ikintu nabonye? Mbwira. Njyewe mbabwiza ukuri, biriya bintu byitwa bridal shower, nta mazi aba ahari, ntiboga. Ntabwo boga? Ntibambwiye ngo shower nuko. Ariko baba boza, ngira ngo. Nta wari wajyayo? Usa n'ujyayo buri munsi. Uyu buryo ubyemeye, ujyayo buri munsi. Ndajyayo. Ariko baraganira bisanzwe. Hari ibiganiro ntekereza badakwiye kujya baganira, ntacyo bimaze. Yego. Ubundi hari umuntu utumva inama. Umugore uri ku bise ni umugabo ushaka kugira. Yego. Umuntu ushaka kujya mu bwiherero n'uw'inkweto irya n'ugiye kurongorwa, umuntu utegura ubukwe, umugabo cyangwa umugore. Inkweto irya? Inkweto ikurya, yego. Ko uzi ko uri umuririmbyi, bashyiramo beat ukananirwa kuyumva, inkweto ikurya, ukaza kuririmba contre. Nibyo koko, ngira ngo niba ari ejo bundi, ni ejo harya. Ibutse yakuriye, unanirwa kumva. We yigo yarandiye ku rwego rwaho uribaza kuba wicaye nturi no kumubinga, urukweto rukakurya, gukora introduction kuri radiyo bikakunanira kandi wicaye. Ubwo rero na ziriya nama mubwira umuntu ku wa kane azarongorwa ku wa gatandatu, barimo bamubwira bati: "Yakanzu icitse igipesi, duhindure icy'umukara." Umugabo arimo amubaza: "None se abantu b'iwanyu bya bindi bari bavuze turabikora?" Biriya babyita guta inyuma ya Huye, kuko haba agasozi karekare n'ibiti, ibyo bataye ntibivayo. So ku bwawe bridal shower yavaho, cyangwa ibintu baganiraho? Ibiganiro babireke. Ibiganiro bagiye baganira, bamubwire bati: "Rero turakwifuriza amahirwe, inshuti yacu, uri umukobwa mwiza, uzakomeza ube umugore mwiza, uzubaha ababyeyi n'abo usanze." Ibintu biri aho gusa bisanzwe mwiganirira, ubundi Ibintu byo dutware kuvuga ngo amafaranga, dutware mwite ku ibintu bagabo tumutwerere. gutya, wapi. Aba bagabo babitaho bate? Ubwo numva ariko Ntabwo ari babivuga. Formule ntabwo ari kabiri guteranyaho rimwe bikaba gatatu. Ku isi hose mu gisubizo ni kimwe. Tuganiriye inkuru ngo hari umugabo w'indiscipline, agasinda, agataha, yagera mu rugo akajya ahamagara umugore ati: "Mbe marire?" Undi ati: "Karame, karame, umugabo mwiza." Ati: "Mpereza." Akavuga ibyo amuha, bya bindi nyine by'inyuma iriya, byo mu gikari, byo mu nzu, yo mu cyumba, akabivuga mu ki? Mu mazina. Noneho umwana muto uri aho akagira ngo ni ibyo kurya saa saba, ntakamenye icyo ari cyo kuko ntakizi. Bukeye naho umwana akajya avuga, nawe akaza akabwira nyina ati: "Wampaye?" Nk'uko se abivuga, nyina agashaka nk'umugati akamuha. Yewe, umwana akura azi ko umugati, icyo kintu cyitwa igitsina cy'umugore, uko bacyita murabizi, ni umugati. Bukeye rimwe hari abashyitsi rero, umugore yazanye inshuti n'abavandimwe, avuga ati: "Uyu mugabo rwose arandembeje, arampohotera rwose, ibi bintu ndashaka ko birangira." Umugabo ati: "Nteze uyu mugore mubona asa nabi?" Ariko ayo magambo n'andi yose, umugore akumva amutesha agaciro. Bakiraho, wa mwana w'incuke ukinaza yiruka ati: "Mama," ati: "Wampaye?" Abantu bari aho bose baraguruka. Nyina ajya mu cyumba, azana umugati, awuha umwana, abantu barumirwa. Ati: "Ni uko se ataha avuga." Muriho murabyumva? Ndagira ngo mbabwire ngo ibintu biri mu muryango birarimbura abana. Uyu mwana w'umukobwa cyangwa w'umuhungu wakuze abona se akubita, agakura abona nyina atagira ibanga, urashaka ngo barikure? Muzi amahirwe dufite? Ntabwo, cyangwa ibyago twagize. Abana bacu, abakobwa bacu n'abahungu, ntawe ukirambagiza umuryango. Naho barambagiza umuryango hagumirwa benshi. Buri kintu cyo kurambagiza umuryango cyari ikintu cy'ingenzi, bigatuma bavuga bati: "Mwene runaka nyina ni imfura, ise akaba umuntu utagira uko asa." Bakumva ko niyo umwana yaza afite imico mibi, bazabona aho bamurega n'umuhana. Ko tuzi iwanyu. Naho ubu ngubu ni ya bihehe ibadukana ikijerekani iti pu, kikagenda kivuga ngo ba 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 ba, nk'ingunguru irimo ubusa, yakwikubita mu kibaya iti dumburi ato. Ni iterambere se ryaciye umuryango? Umuryango, abantu bananiwe kumva umuryango. Abakobwa barareba abasore bafite favore, abahungu barareba abakobwa bambaye iminamaguru ayaga, ariko ntibamenye ko uburanga atari bwo bugore. Ariko ikintu navuga, ba mutima w'urugo, mwongere mwisuzume, mure imitima y'urugo murayifite cyangwa iri ku gasozi? Abatware b'urugo, mwirebe: uri umutware cyangwa uri umurinzi? Umuzamu se n'umutware ni bamwe? Nuko rero mwisuzume. Ubuze ababyeyi hano mwigiza shwi, umukobwa wanjye ntabwo bamutwara batamukoye. Ikimuzi gihari, barongorwa ku manywa na nijoro, babana n'aba basore mu nzu batarabahaye n'amazi yo kunywa. Warangiza ukanga nibura ko apfa no kukuzana ijerekani y'amazi ya WASAC, kuko ariyo yari afite, ngo ukeneye za miliyaridi na miliyaridi. Ubundi abakobwa banyu ni mu mabuye y'agaciro ni ayahe? Bafite irihe zina ku buryo mubagenera ibiciro? Ngo yarize, hanyuma umuhungu umurongoye we ariba. Umwana ari ikiguzi. Iki? Ni ishimwe. Ishimwe se wari wumva umuntu uburana akadoko ari nto cyangwa ari nini? None se hari uwa Abahungu bacu bananiwe gushaka. Bananiwe gushaka cyangwa bananiwe kubona inkwano? Uko ingana kose, hari uwajyanye barayanga. Cyo cyo cyo, bahu nimwandike hano, muzi agasuzuguro babasuzuguye. Umukobwa akagera avuga ati: "We byihorere, ubwo bakamejeje ntabwo bazabakira iwacu." Muri mukuru wanjye make bamukoreye zari miliyoni 5, kandi we yitwaga kameze gutya, bamugayege banshyize hejuru. Niba wari ufite imwe, kanguhe izindi ndwi, yitwa 8. Uburere bwabaye igishoro. Nicyo bivuga, kuko baravuga ngo umukobwa wanjye yarize, ngo yarezwe neza, hanyuma umuhungu wanjye se we? Akantu usanga yari ari kuri buruse ya leta. Ntacyo watanze, warangiza ugatangira kwishyuza ko yize utarishyura na buruse ya leta. Hanyuma se iyo barimo kugabana ibyo basezeranye batandukanye, ya nkwano muyishyiramo kiri mu by'umusore yashoye ngo ubwo buzima bubeho? Ese inkwano itangwa mbere yo gusezerana? Si umutungo. Wabayeho mbere yo gusezerana. None wowe iyo uje ugasanga inzu nubatse tutari abana se dusezeranye, ivangamutungo ntibirimo. Abadukurikiye, nimutubwire abasore mwananiwe kurongora kubera inkwano, agakundana n'umukobwa imyaka 10. Ubwo se aba yari afite gahunda yo kurongora? None Cyangwa wenda yarababa ati ntarongora runaka, ubwo nzabivamo. Yari afite gahunda y'uwo akunda kurongora. Rega ntabwo ari nko kubyuka ngo ujye mu misa uvuge uti kanjye kuri kiliziya inyegereye aho kugira ngo nkererwe. None se kurongora ufata uri hafi? None ni wowe yakunze iwabo hariyo ibyo biguzi, aguma avuga ati ahari ka nkomeze nkore cyane nzabigeraho. Uzi umuntu gukora arimo gushaka amafaranga yo kuzajya kwishyura umugore akunda, aho kugira ngo akore cyane ashaka kubaka ibizabatunga n'uwo akunda? Ababyeyi nibo bari kwica ishingiro ry'umuryango mu bana babo. Ababyeyi imitima yabo ntigiterera ku bana babo n'urukundo rwo kurema urugo rw'abana, iraterera mu byo abagiye gushaka bafite. Barahumeka nabi, ni nk'ifi burya ngo ihumekera. Basore, reka mbereke umukobwa n'ujya iwe bakaguha detaye y'ibiciro ugomba kumugura. Uzajye online ubaze niba Dubai hari icyo bagurisha bakikoherereza. Bakubenge. Ushaka icyo ugura. Bitamukwima. Mu bunenge abakobwa bafite, nibatabasha kurwana ishyaka ryo kubana nabo bashobora kubana nabo, nimubareke mushaka bemera kubana namwe. Abantu bazi ko nseka neza kandi nta menyo ngira, sibyo? Umugabo wanjye Rubanda n'isi bamwe muri bo baramuhiga, aho nanjye ndiba umugabo wa Scovia namushaka, namushaka pe. Abandi bati impamvu buriya muri Scovia umugabo warakomeye. Pastor, umugabo wanjye aracyakomeye n'ubu pe, arakomeye kuruta abagabo bose muzi mwese. Abagabo bose ku isi banzi nambaye, nawe nturukiriya muri korodoro. Uzi ko niyo umubyeyi yakubyara akaguta muri Nyabarongo bakagukuramo, nibura hari umunsi yakoze igikorwa uravuka. Yanywa ikinini se cyangwa akayikuramo ku mezi 2, bakoze iki gisimbura kukubyara? Kuko abantu bakora ibintu bibi pe, ariko ni ikihe kibi bakoze kiruta ineza ingana ko bakubyaye? Hari igikorwa cy'urukundo cyitwa ko yatumye uza mu isi. Nuko amakosa yose umubyeyi yaba yaragukoreye kukubyara bipima ibiro 100, hanyuma ibibi yagukoreye bigapima 50, umunzani ugahengama. Keretse niba kugira umubyeyi hari umuntu uzi undi umusimbura, shobuja bamusimbura, perezida yasimburwa, igihugu wabona ubundi bwenegihugu, n'umugabo wabona undi cyangwa umugore. Ariko uko byagenda kose, icyo waba cyose, isona nyoko ntibahinduka. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, ndimo ngana ku musozo w'umwanya bari bampaye. Muri uyu mwuga w'itangazamakuru dukora, tuvuga ku bibazo bihari ndetse n'abaturage, ariko natwe nk'abanyamakuru ndetse n'umwuga wacu ufite ibibazo. Uyu munsi ngira ngo mwese muri hano hari amazina y'abanyamakuru mutakibona, mutakibuka, kubera ko bahoze bakora uyu mwuga w'itangazamakuru ariko bawubuzemo icyo mu Kinyarwanda twita amaramuko n'ibyabatunga, barawusezera. Bamwe muri bo bicaye aha ngaha uyu munsi barakora indi mirimo, ngira ngo na Maurice nuko mwamuhaye akazi yari hafi kugenda, yari hafi kuducika atakibona ayo mafaranga. Dufite rero dufite izo mbogamizi, ariko nimvuga ibyo mwumve ko tunashimira bimwe mu bigerwaho. Ngira ngo twe na RURA ndetse na RGB nk'urwego rw'abanyamakuru RMC hari ibyo tumaze kugeraho, kandi muri iyi minsi twumva dukurikije amakuru baduhaye tugiye koroherwa. Ariko dufite n'ikindi kijyanye n'amikoro. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, mu by'ukuri nimvuga ngo ngize Imana, njya nibuka kera turi muri Petit Stade wigeze uvuga ngo abajene cyangwa urubyiruko baharanire kujya kuri high table, ariko uwo munsi wabivuze mu Gifaransa uvuga table d'honneur. Nyakubahwa mundeba ubu nararwanye kugira ngo mbe nicaye aha pe. Nararwanye kandi ndashima ko zimwe mu mvugo zawe n'ibikorwa bituma numva mfite imbaraga zikomeye zo gukomeza kurwana kugira ngo n'igihe gitaha nituba tutakibasha kwicara hano, abadukomokaho n'abatwumvise bazakomeze. Ntimukajye mwisobanura ku mpamvu z'amahitamo yanyu. Isi duhoza mu manza, isi ihoza ituburanisha. Muri isi dufite abantu batatu tubana nabo. Umuntu ukwanga atakuzi, atarakubona, akababazwa n'icyo wakoze kizima n'icyo wageze, akakwanga completely, none ugasigara umugiriye imbabazi, ukavuga uti: "Se Mana, uyu muntu ubu hazabaho ate? Kazapfa yiyahuye koko? Ubu azize iki?" None ugasigara umugiriye imbabazi aho kugira ngo ubabare. Hakaza undi muntu wa kabiri uhora ugusabira, ugukunda atarakubona. Tukagira n'abandi bantu badukunda, tubana nabo, bakadukundira uko batuzi, uko twakuze, iterambere ryacu, kandi bagahorana kwifuza ko babona dufite byiza biruta. Nicyo ndimo mvuga ngo abantu nimugerageze ubuzima bwanyu mubusangize abo mu buzima bwanyu, sibyo? Mbwiza ukuri, abagabo mwese, mu Kinyarwanda cyacu bajya bavuga ngo umugabo ushaka kubaka aba inganzwa. Ujya ubyumva? Reka reka, Scovia, umugabo ushaka kubaka Aba inganzwa. Yihesha amahoro mbese. Aba inganzwa, niko babivuga mu Kinyarwanda. Ariko nanone bakagaruka bakavuga ko umugore w'akarimi karekare ataramba mu nzu, sibyo? Mbivugiye iki? Mu nzu iyo hari umugabo wanze kwemera ko umugore ari umunyabubasha, arasenya. Gute? Umugore ashobora kuza hano akakubwira ati: "Iyi nzu dutuyemo turashaka ko ireba epfo, amarembo yari ruguru, tukayabirindura tukayarebesha epfo." Abantu bahora bambona noza amasahani Umugabo, oya, si nicyo kibazo. Umugabo akambwira ati: "Se hariya ko irebayo?" Ati: "Sinshaka kureba mu rugo kwa Samu, ingo zirarebana." Undi ati: "Ntabwo uzi umugore uhari bapfuye iki?" Wenda yamuciyeho aramurengura, ati: "Dore uko asokoza." Ati: "Uru rugo rurahindukira." Umugabo ati: "Ntiruhindukira." Uzi ikibaye? Wanga guhindukiza irembo, ugahindura umugore. Umugabo akagiye, umugore akahukana kuko irembo ritahindukiye, ukazacyura uwe uza noneho asanga Ryarahindutse. Wararihindukije, uvuga uti wenda n'undi azaza aryanga, ugasanga we ntashaka kureba nde kwa Benjamin. Ukongera ukaryica, ukarebesha we. Ubwo ikintu cyitwa telefone, ngiye kugira inama abasore ukuntu mugiye kujya mubana n'abakobwa. Namwe abakobwa mbabwire, nubwo kari agapuberi, shaka akantu hano ugashyire ku muryango, yinjira telefone ashyiramo, muzisiga hano Oya. kugira ngo akobwa ati: "Ntabwo se unyizera chéri? Urumva nagufotora?" Muvuga uti: "Ndakwizera, ariko ndagira ngo n'umunsi videwo yacu yasohotse nzagire ngo n'undi waduteze kamera, ntabwo ari wowe." Abandi mufite ubwoba, mujye mugura imashini zisaka kamera, kubera ko umuntu yakuba ati: "Ariko ushaka ugira ubwoba we." Undi akubwira ati: "Ariko ntunyize." Ati: "Ubwo ntunyize." Ati: "Bagufotoye bakagira batya n'ibiki bya bindi byose." Aho kugira ngo isi yose ikote, umuntu umwe yabona ko uri umunyabwoba, akajya ahora abigira ati: "Uriya mugabo turaryamana, ariko shaho ubwoba agira." Ati: "Uzi ko agira n'imashini isaka za kamera, akansaka no ku mubiri nk'utwaye ibisasu?" Ati: "Na telefone akazisiga." Arabiganira, ariko ntabwo bizaza mu nkuru tuzabara kuri televiziyo na radiyo no mu binyamakuru no kuri Twitter n'ahandi. Abana b'abakobwa rero bafite videwo zitandukanye ziza, mugasigara muhanganye no kuzisobanuraho, ahubwo muhangane no gutuma zidasohoka. Ntabwo nzi umuntu wababwiye ko ubwambure bwanyu ari impamvu ikomeye ituma abantu babita bo muri bo. Umunsi nzabona rero, urumva ngo indaya kera mbere ngo Cyaje mu ndege. Mbere y'indege, oya. Cya Nyiriromba. Indaya ngo i Nyamirambo ngo yashwanye n'indi, biragira noneho ya ndaya y'ingore ngenzi yayo yikuramo imyenda yose irayitwara, imujugunya hanze ngo agende yambaye ubusa. Nuko agira atya ibiganza byombi, afata amabere gutya, ibiganza byombi aramanuka abishyira hano, arahafata. Amabere yayafashe ate? Ayapfumbatije atya nyine. Amabere yapfumbatije amaboko. Ukuboko. Ibiganza bifata ukundi epfo. Ikiganza cyorose epfo. Baramubwira bati: "Sohoka usebe." Aturuhiye ubusa, ndahafashe, ntaho bari bubone. Asohoka yiruka nyine, bareba akabuno n'amabere afashe atya. Ubuno bugenda bubyina sa. Yambaye ubusa mu by'ukuri, ariko ikiganza kihafashe. Nuko rero inkuru iba kimomo, umuntu bajya babona agenda batarahafashe. Yaba agiye nyine mu buryo budasanzwe, bikitwa ko Ahafashe. ahafashe. Nuko rero ngo inkuru yo kuvuga ngo runaka arese ngo yahafashe, ubundi ikomoka kuri affaire yo gusohoka ubunuje. Ubu ni uko abagabo bagiye kujya bahafata. Ni ukuvuga rero ngo mu minsi mike ku mbuga nkoranyambaga no kuri Facebook, indaya z'ingabo muraza kubona izisohoka zihafashe. Ubundi izo ndaya z'ingore mwita ko arizo zaciye ibintu, uzi ko mufashe icyemezo abagabo ntihagire usubira mu ndaya, indaya z'ingore zarangiye zirimba muri kore, nose zasambana nande?